bakunzi ba Mr. Joinda mumeze mute kimwe nkuko dusanzwe tubageza amakuru tugiye kubagezaho na makuru atari meza cyane ndetse tukaba tugiye kuyahera mu gihugu cya Congo aho bikomeje kugenda bivugwa ko Perezida Tshisekedi ariho nk'umuntu witeguye ndetse akaba yatangiye kugenda yerekeza intwaro zikomeye cyane mu duce tumwe na tumwe dutandukanye ndetse bikaba bivugwa ko ngo nta kindi cyabyemeza cyangwa se nta kindi yashingira atabanjije kuba yavuga ko agiye guhangana n'ibihugu bisanzwe bifasha na M23. Reka tubabwire ko nta kindi tubasaba usibye kudusapotinga, kuduha like, share, comment, utibagiye subscribe cyangwa se abone mu bikorwa byanyu n'ububasha bwanyu ndetse ku mutuzo wanyu. Twe twababwiye ko buri kimwe cyose tuzatukibagerezaho kugibasha kugendana natwe. Amakuru tugiye kubagezaho nuko kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba gaterera nzamba. Ni mu gihe kandi amahanga yagiye agaragara akagaragaza impamvu y'ukuntu Perezida Tshisekedi akomeje kugenda adira impinduka nyinshi cyane. Ntabwo twabagezaho amakuru twirengagiza ibibazo byagiye bicacana hirya no hino kugeza kuri iri saha, ubu bikomeje kugenda bivuga ko bimaze kuvugwa ko Perezida Tshisekedi ubu amaze kwiyambaza ibihugu bikomeye cyane nk'igihugu cy'Uburusiya cyangwa se nk'igihugu cy'Ubufaransa ko byagira icyo bikora kugira ngo babashe kuba bagira icyo bafasha Perezida Tshisekedi. Ni mu gihe kandi Perezida Tshisekedi akomeje kugenda yifashisha ingabo zikomeye cyane ndetse zikaba ari iz'abacancuro kandi Putin akaba yaraje kubemerera zimwe nkeya muri zo. Ni mu gihe amahanga nayo akomeje kugenda ahura n'ikibazo ndetse akavuga ko Perezida Tshisekedi akomeje guteza akaduruvayo. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinda TV, kimwe nk'uko natwe twavuze ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagerezaho ku gihe, reka tunyarukiye kuri izi ntwaro Perezida Tshisekedi abashije kugeza mu mujyi wa Goma, aho biri kuvuga ko zigiye gukora akazi gakomeye cyane. Reka tubabwire ko ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ndetse aho bikomeje kugenda biba gaterera nzamba. Njye nababwiye ko nitwa Mr. Joinda, kimwe nk'uko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joinda TV. Weho nimba nakuvunye bakwita nde? Basha kugendana natwe buri saha n'umunota. Reka tubashe kuherekeza kuri uyu mugabo Christopher Rutundura ndetse akaba ari minisitiri w'umubanyi w'amahanga ukomeje kugenda ashyigikira aka kaduruvayo kari kuba mu gihugu cya Congo kandi bitakagombye kuba ari byo, kandi nawe hakaba hari kubigiramo uruhare rutari rwiza cyane. Ni mu gihe rero ibintu bikomeje kugenda biteza akaduruvayo, nshuti bakunzi iba Mr. Joinda, kimwe nk'uko buri umwe wese yakomeje kugenda atwishimira akadusapotinga, nimba urebye ikiganiro cyacu ubashe kujyana mugenzi wawe. Reka tunyarukire mu gace gakomeye cyane, ahangaha akaba ari mu gace k'Iburasirazuba bwa Congo ndetse bikaba bivugwa ko ngo urugamba rukomeye cyane aho inyeshyamba zari zishaka gutera M23 ibasha guhabwa amakuru hakiri kare. Ni mu gihe kandi umusirikare wa Farides watanze amakuru ko bagiye gutera emo yabashije gutabwa muri yombi ndetse bikaba ngombwa ko baza kwasiga ubuzima. Ni mu gihe kandi inyeshyamba zahise zizamukira ku musozi wa Kicanga, ari nabwo haje kuba akaduruva gakomeye cyane. Reka tubabwire amakuru mu gace ka Mushaki ndetse ahangaha akaba ari mu gasantere ka Mushaki ndetse kakaba kaje guhura n'ibibazo bikomeye cyane, aho insinga z'amashanyarazi ndetse n'imiyoboro y'amazi yaje guserwa ndetse biza kubamo ikibazo gikomeye cyane. Nshuti bakunzi iba Mr. Joinda, kimwe nk'uko twiyemeje ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagerezaho ku gihe, ntabwo twabagezaho amakuru twire
birengagize muri imushaki ndetse no muri za kicanga na za kirurirwe na za kibati aho baturage barimo batabariza amahanga rwose ko bakagombye kugira icyo babafasha. Ni mu gihe kandi biri kuvugwa ko Perezida Tshisekedi yagiye agaragaza amateka mabi ndengakamere ariko ntibigire icyo bitanga. Ni mu gihe kandi bamwe muri bo bagiye bashyigikira Perezida Tshisekedi mu makosa yose yagiye akora kandi bikaba bitaragize icyo bitanga. Mu yandi makuru yaje gusohoka kuva ku itariki 31 z'uko kwezi nuko hakomeje kugenda hagaragara impinduka mbi ndetse n'ibigeragezo bibi kuri aya matora, ndetse kimwe nk'uko abantu benshi cyane batiteze amahoro azava muri ubu buyobozi. Ni mu gihe kandi bamwe bari kugenda bagaragaza impamvu zigaragaza ko Perezida Tshisekedi ari mu bantu babasha kuzuyaza ndetse no kubanza guteza akaduruvayo kugira ngo abashe kuba yava ku perezida yatsinzwe, kimwe nk'uko ari ibintu byinshi cyane yabazwa, ndetse akaba yaravuze ko kugira ngo azave ku mahoro ngo hazaba izindi imbaraga ze. Nshuti bakunzi ba Mr. Drawinda, kimwe nk'uko twababwiye ko nta kindi muba musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri kakazogera kandi bikaba bimaze kuba gaterera nzamba. Ni mu gihe kandi amahanga akomeje kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi akomeje kugenda arangarana igihugu cya Congo mu buryo butari bwiza cyane, nubwo abaturage bamwe na bamwe batangiye kugenda bavuga ko Perezida Tshisekedi ashobora kuba yakongera kuyobora igihugu cya Congo. Ni mu gihe ariya matora yabaye habaye akaduruva gakomeye kugeza na n'izi saha, aho bamwe bagiye bahatakariza ubuzima ndetse bakanatora ku mbaraga za leta. Ni mu gihe kandi mu baturage babashije kuganira n'ibinyamakuru nuko bagaragaje impamvu zivugwa ko uyu umuyobozi Moise Katumbi aramutse ayoboye igihugu cya Congo uko cyazana amahoro meza cyane kurusha uko Perezida Tshisekedi yakiyobora. Ni mu gihe kandi nanone Moise Katumbi nawe yiteguye ko ashobora kuba yatsindira amatora yo kuba yaba perezida wo mu gihugu cya Congo. Reka tubashe kubabwira ko we ufite impano idasanzwe yaba ariyo gukina amafilimi cyangwa se yaba ariyo gukina amakomedi, nuko wabasha kutwandikira muri komanteri asigaye tukaba twagusapotinga mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi, asigaye tukabasha kuba twabageza iyo mushaka. Ni mu gihe kandi ibi ngibi bikorwa mu gihe gitoya, ndetse ukaba watwandikira kuri email kibambi1500@ kakurikiza amabwiriza asigaye ubundi tukaba twagusubiriza ku gihe. Reka tubashe kunyarukira ku musozo w'aya makuru akomeje kugenda agaragara nabi kuri Moise Katumbi, aho yavuze ko hadafashwe ingamba haba ikimenyetso kitari cyiza cyane. Ni mu gihe yandi turi bwa yabageze mu kanya, naho ndabagezaga amakuru ni Mr. Joy.